iyi video narayirebye ndayitegereza ku ruhande rumwe iranshimisha ku bwayo irashekeje ku rundi ruhande imisomo rikomeye uyu mugabo murebe urimo gukina umupira mu muhanda intego ze nebyiri iya mbere nayo nyamukuru ni ukureba uko abantu bitwara imbere y'abandi cyane cyane mu gihe umuntu arimo gukora iyo bwabaga ngo abashe kubona ibimutunga hanyuma iya kabiri nyine ni ukwishimisha uyu mugabo yitwa Cristiano Ronaldo umunsi umwe we n'inshuti ze bageze gutya bagira igitekerezo nuko babazanya bati mbese ubu Cristiano Ronaldo n'ubwamamare bwawe koko uramutse wambaye maske ukigira nk'umusaza w'umukene ariko ufite udukoryo twinshi kuri football ukajya mu muhanda ahantu hahurira abantu benshi ugakora iyo bwabaga ukabera kudukoryo twawe kuri baro abantu babyitwaramo bate bamwe bati nta kabuza abantu bazahurura ari benshi baze barebe umusaza ufite ubuhanga kuri baro abandi bati abatari bake bazafata amavideo abandi bafata amafoto abandi batesha uko byagenda kose kubera ko uzaba urimo gufunguza kandi usaba amafaranga nyine bazayaguha pe uzaba urimo kubereka ibintu bidasanzwe bati okay reka tujye ku muhanda turebe ntibatinze rero icyo gitekerezo bagishyira mu bikorwa Cristiano Ronaldo bamusiga makeup ituma amera neza nk'umusaza bamwambika imisatsi ikwiriye umutwe wose bamwambika ubwanwa bwinshi ku matama ndetse no hejuru y'umunwa ku buryo uko byagenda koza utapfa kumenya yuko ari cya cyamamare tuzi Cristiano Ronaldo akimara guhindurwa gutyo yafashe akabwa ke gato k'umweru ndetse n'agakarito gato kanditseho ngo Live Life Loud aka gakarito rero niko arimo kwifashisha asaba yuko bamujugunyiramo ibiceri cyane cyane ku bakunzi ibyo arimo kubereka yerekeje Madrid mu mujyi rwagati turi mu gihugu cya Espagne ku isaha y'isaa 8:02 Cristiano hagati mu mujyi yatangiye kwereka abahisi n'abagenzi icyo ashoboye kuri ruhago abatari bake baramunyuraho nk'aho batamubonye abasore n'inkumi abasaza n'abakiri bato bose bari bize ntabwo bitaye ku ndushyi y'umusaza yaje gushakira imibereho mu muhanda ngo irerekana yuko izi gucunga ruhago mubyibuke neza ibiri kuba byose ari kamera bahisha ahantu runaka irimo gufata amashusho igaragaza ibiri kuba kuri Cristiano Ronaldo mbere yuko saa 8 hafi n'igice zigera haje umusaza usa n'ushaje cyane yitegereza ibyo umusaza mugenzi warimo gukora mu muhanda nuko akubita agatwenge amaze arikomereza yibwiraga ko Cristiano Ronaldo nawe ari mu zabukuru akaba asazanye impano tugeze saa 8:21 hanyuzeho umukecuru w'imisatsi y'umweru de Cristiano ati ngwino dukine mukecuru umukecuru atereka mama we ntabwo nishoboreye wa musaza we komeza uhanyanyaze ndabona wowe ukibashije nuko uwo mukecuru nawe arikomereza bamwe mu bo yasabaga ko bakina na baro baremeraga abandi bakamuca amazi nk'aho batamubonye ubwo yari mu myiyereko ye yaje kwegera abakobwa babiri beza ku buranga abasaba yuko bakinana maze baramuhunga basa n'abafite ubwoba mbese abonaga bakeka ko yaba ari umuntu ufite ikibazo cyo mu mutwe waje gufatira filimu mu muhanda tugeze ku isaha 8:34 Cristiano Ronaldo yafashe agakarito ke atangira kunyura mu bantu ababwira ati mwamfunguriye mwamfunguriye ariko abura n'umwe wakwibwiriza kunagamo n'igiceri nyamara uko yakomezaga kubiyereka wabonaga banezezwa n'ibyo ari gukora ariko kumuha igiceri cyamutunga wapi Cristiano yakomeje kubarangaza yikinira ageraho yiryamiraho mu muhanda asa n'unaniwe abatari bake barimo bamufata amafoto n'amavideo ari nako batangarira umusaza ufite impano yo kugenzura baro ku buryo budasanzwe saa 8:47 Cristiano Ronaldo yicaye ku gatebe yaziritseho kakabwa ke k'umweru atangira kurya agapome yari yitwaje mu gakapu ke k'ibara ry'ubururu saa 8:53 Cristiano Ronaldo yongeye kubona akabaraga yongera gusubira mu muhanda gukina ako kanya haza umugabo w'umwirabura ngo bakinane bigaragara ko uyu mugabo yari yishimiye kureba Cristiano Ronaldo arimo gususurutsa abantu mu muhanda bateranye baraho nk'amasegonda make uyu mwirabura bigaragara ko byamunejeje ariko ahita yikomereza urugendo rwe akimara kugenda haje umugabo w'umuzungu nawe ukunda kwishimisha koko atangira kwataka Ronaldo ngo bacengane Cristiano aramucengagura koko amutera za nshoba nk'icyatanu abaraho bose birabanezeza ariko kandi bakomeza kwibaza ku musaza ufite amacenga gutya byari byabacanze haje kuza umwana muto w'umuhungu umwana udafite ibintu byinshi byo kwibazaho icyo yari ashyize imbere gusa kwari ukwinezeza n'uyu musaza batangira gukina bahanahana umupira uko bakomeza gukina Cristiano atereka nkwereka icyo mbasha wa mwana we ati nawe uze kunyereka icyo ushoboye
baracengana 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 bishyira kera. Uyu mwana niwe wabashije kumarana umwanya muremure akinana na Cristiano. Abandi bose bari bamuciye amazi. Nyuma y'akanya gato bakina, Cristiano yamuhaye ikiganza barasuhuzanya, mbese bimwe byo kwishimira umwanya bamaranye. Ibyo babikoze tugeze ku isaha isa 9 n'umunota umwe. Cristiano Ronaldo yafashe wa mupira bakinaga amusinyiraho autographe nk'icyamamare. Amubaza n'amazina ye, umwana ati nitwa Nicolas. Cristiano yitonze ahita atangira kwikuraho ya misatsi bamwambitse ndetse na bwa bwanwa bukuraho. Umwana mukubisa amaso abura hakwirwa kubera ko arabonye ko ari icyamamare bahagararanye. Abaraho mu muhanda bakimara kubona ko ari Cristiano Ronaldo, bahise bahurura ku bwinshi n'amakamera bafotora. Ronaldo aca bugufi ahobera Nicolas. Umwana wabashije kumuha umwanya bakishimana. Maze ako kanya abashinzwe umutekano we baba barahageze, bahita bakikiza bazaga kumufata amafoto, batangira gushaka inzira ye kugira ngo abone ahanyura. Abantu bose bari bahuruye, nyamara acyambaye maske bamubonagamo nk'umusazi. Sinamenye uko we na wa mwana byarangiye, ariko icyo nzi ni uko uriya mwana yishimiye gutunga baro yahawe n'icyamamare nka Cristiano, ndetse no kuba barateranye baro hafi iminota ibiri yose.